yanyomoje imbabazi ze yamurikishirije mu maso he isi we isi itararema nari mu mugambi w'Imana nubwo hari bikomera umwanzi yanteye yanyomoje imbabazi ze yamurikishirije mu maso he uwari Imana rurema yahindutse kamere y'umuntu uwari kamere y'icyaha yahindutse umwana w'Imana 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 uwari Imana rurema yahindutse kamere y'umuntu uwari kamere y'icyaha yahindutse umwana w'Imana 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 umwana giteka giteka burundu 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 umwana umwana dumwana giteka umwana umwana w'Imana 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 oh umwana w'Imana tuzabana nawe mwami Imana tuzabana nawe mwami Imana mu birori byiza wateguye tuzabana nawe mwami Imana tuzabana nawe mwami Imana tuzabana nawe mwami Imana mu birori byiza wateguye tuzabana nawe mwami tuzabana nawe mwami tuzabana nawe mwami mu birori byiza wateguye tuzabana tuzabana nawe tuzabana
wacu Yesu ajya kujya mu ijuru yadusigiye iri sezerano twagiye kwa Data kudutegurira hacu waho azaba natwe tuzabeyo iryo sezerano turarifite n'ukuri tuzaba mwami wacu Yesu mwami wacu Yesu ajya kujya mu ijuru yadusigiye iri sezerano twagiye kwa Data kudutegurira hacu waho azaba natwe tuzabeyo iryo sezerano turarifite haleluya iryo sezerano haleluya iryo sezerano turarifite n'ukuri tuzabayo none dutegereje sezerano twihanganye bitinde bitebuke Yesu azaza ubuzima tubamo haleluya twebwe dutegereje sezerano twihanganye bitinde bitebuke umwami azaza ahindure tuzibera mu mahoro haleluya kubw'iryo sezerano Yesu yadusigiye ntabwo tujya dupfa gukuka umutima mu makuba tubaho no mu rupfu tuzabaho nyuma yarwo dukomeze tubeho ntabwo tuzapfa ahubwo tuzara kubw'iryo sezerano Yesu yadusigiye ntabwo tujya dupfa gukuka umutima mu makuba tubaho no mu rupfu tuzabaho na nyuma yarwo dukomeze tubeho ntabwo tuzapfa ahubwo mu makuba tubaho no mu rupfu tuzabaho nyuma yarwo dukomeze tubeho ntabwo tuzapfa ahubwo dutegereje isezerano twihanganye bitinde bitebuke azaza Yesu ahindureyo tuzibera kandi dutegereje isezerano twihanganye abivuze ntabwo abeshya we azaza vuba ahindura ubu buzima tubamo tuzibera mu mahoro amaso yacu atigeze abona imitima yacu ntibitekereze ibyo amatwi yacu atumvise ibyo ni iby'Imana yaduteguriye ibyo amaso yacu atigeze kubona imitima yacu ntibitekereze ibyo amatwi yacu atumvise ibyo ni iby'Imana yaduteguriye ibyo amaso yawe atarabona amaso yacu atigeze abona imitima yacu ntibitekereze ibyo amatwi yacu atumvise ibyo ni iby'Imana yaduteguriye dutegereje iryo sezerano twihanganye
tubamo tuzibera mu mahoro dutegereje isezerano twihanganye bitinde bitebuke Yesu azaza hindura ubu buzima tubamo tuzibera mu azaza hindura ubu buzima tubamo tuzibera mu azaza hindura ubu buzima tubamo tuzibera mu mahoro. Kiradutegereje mu ijuru igihugu cyiza kiradutegereje aho iwacu mu ijuru igihugu cyiza kiradutegereje mu ijuru igihugu cyiza kiradutegereje aho iwacu mu ijuru Namarira zabayo nta gusuhuza umutima kwiheba n'ibirangwayo iby'amaso atabonye iby'amatwi atumvise iby'umutima utatekereje ibyo tuzabona Namarira zabayo nta kwiheba n'ibirangwayo ahubwo iby'amaso atabonye iby'amatwi atumvise iby'umutima utatekereje ibyo tuzabona kuzabona igihugu uko kiri kuko uwakidusezeranije atatubeshe twizeye kuzaba muri bya byicaro hamwe n'umwana w'intama dushoje urugendo amakuru dufite arizewe tuzabona igihugu tuzakibona tuzakibona kuko uwakidusezeranije atatubeshe twizeye gutegura aho tuzabica hamwe n'umwana w'intama dushoje urugendo twizeye kuzabona igihugu twizeye kuzabona na Kristo kuko wakidusezeranije turabizi ko igihugu gihari ikimenyetso dufite n'umwuka wera haleluya hamwe n'umwana w'intama dushoje urugendo Namarira zabayo
umutima kwiheba n'ibirangwayo iby'amaso atabonye iby'amatwi atumvise iby'umutima utatekereje ibyo tuzabona iby'amaso atabonye iby'amatwi atumvise iby'umutima utatekereje ibyo Imana izaragabera ibyo tuzabona urugamba rw'isi n'umubiri na Satani nibo bazabayo bazanezerwa igihugu bakoreye kuko bagisohoyemo abazanesha urugamba rw'isi n'umubiri na Satani nibo bazabayo bazanezerwa igihugu bakoreye kuko bagisohoyemo bazanezerwa igihugu bakoreye kuko bagisohoyemo bazanezerwa gakondo bazanezerwa igihugu bakoreye kuko bagisohoyemo n'amarira azabayo nta gusuhuza umutima kwiheba n'ibirangwayo iby'amaso atabonye iby'amatwi atumvise iby'umutima utatekereje ibyo tuzabona Imana ibaha mu izina rya Yesu. Ubwo muri kugenda ariko narivuze ko Imana ibaha mu izina rya Yesu. Iyi ndirimbo irananiye ariko ngiye kwiririmba. Irananiye ariko nari ngiye kwiririmba. Mwumvise ukuntu bavuze kiriya gihugu tuzajyamo. Ngo iby'amaso atabonye, amatwi ntazumve, umutima ntubigezeho ibitekerezo ngo nibyo bibayo. Umbabwiye none aha ngaha nkababwira ko nabonye visa yo kujya muri Australia, mwahita muvuga ngo njyewe Imana yamusubije. Kandi muri Australia harimo abantu barira, basoje batubwira ngo nta marira azabayo, nta gusuhuza umutima, nta kwiganyira bizabayo. Icyo nicyo gihugu tuzajyamo. Nicyo gihugu tuzajyamo. Duhora ducura buri munsi babaza bakuraho amasubyo nimba muzumva icyo kinyarwanda simbizi. Ijambo ry'Imana rigenda riringaniza akantu ku kandi kuzageza kuri wa munsi tuzajya kugera, uzagera tukisanga umunsi umwe tugeze iruhande rwa ruzi. Umuririmbyi yaravuze baravuga ngo ningera ku nkombe yarwo Yesu uzampe gutinyuka amazi yarwo. Narimo ntekereza bari kuririmba ndavuga ngo ijuru ni ryiza koko, ariko uruzi ruba hafi yarwo hakuno yarwo rwitwa urupfu. Ubwo icyo kintu ni ikintu kuri kw'Imana kandi nta muntu kidatera ubwoba n'umwe. Ariko umuririmbyi yabivuze neza ngo ningeraho ku nkombe ya rwa ruzi Yesu uzampe gutinyuka nambuke hakurya iwacu aho turirimba, aho turirira ku manywa na nijoro, tugasenga tugapfukama tukabwira Imana ngo Mana ukomeze utweze, turi abanyantege nke, uduha imbaraga kugira ngo tuzasohore muri kiriya gihugu cyo mu ijuru. Icyo gihugu tuvuga nta marira azabayo, ntayo azabayo. Uyu munsi yarabaga gushingwa hano Irusororo haba bari ku masaha saa 2, saa 4, saa 8, saa 6, saa 12 baraba bari gushingwa, ariko mu ijuru ibyo ngo ntibizabayo. Muririmbye neza Imana ibaha mu izina rya Yesu.
tugeze mwanya mwiza wo gushimira Imana. Tuyishimire ko nubwo turi hano mu isi twishimira muri yo. Ese Yesu ntiyavuze ngo mu isi mugira gute harya? Mugira gute? Mujya mwumva niwe wabivuze si njyewe. Yaravuze ngo mu isi mubabare ariko mwishimire muri jye. Mu isi mubabare birumvikana ko aratukiri muri iyi si. Mu isi mubabare ariko muri nge mwishime. Tujya duhindura n'ibitekerezo dukumbure kira gihugu tuzajyamo. Ntabwo ndo umwigisha ariko tugiye gutanga amaturo y'ishimwe. Nta wigeze asaba gushima by'umwihariko. Ubumbwiye Benaye ngo nibareke kurimba n'undi baje. Nabakoze igitangaza se. Bagombye kuba bazi isaha bagomba gukora umurimo w'Imana bagahita bashiramo n'ababacuranzi bacu. Benjamin ndatanga itangazo ryo kumushakisha. Yatashe. Yes Benjamin. N'umugabo. Ngaho ni mwihute. Tugiye gutanga amaturo y'ishimwe. Kandi ushobora kuba wayazanye mu ntoki cyangwa se muri sakame, ushobora kuyatwaye kuri telefone nayo Imana irayemera. Kandi iyo umaze gusenga gukora umurimo w'Imana biguhesha imbaraga kuruta gusenga cyane. Gukora bitanga imbaraga n'ukuri kandi bivuze gutyo. Bihesha imbaraga kuruta gusenga cyane. Usenze cyane ntukore nta mbaraga wagira, ariko iyo ukoze cyane bikongerera amavuta. Ntabwo tukubiye gukora ibirenze ushoboye, ariko izo ushoboye tanga amaturo y'ishimwe imbere y'Imana. Na amaturo y'ishimwe narivuze ushobora kweshira no kuri Momo Pay ni 0779 11 0779 Imana igumugisha mwene data. Hallelujah. Murabonye ngo tuyatanga twicaye. Tugira majorité se abatanga bicaye nta kibazo. Ngawe nimuhaguruke nyine mu abaririmbyi bo bagombye kumera ko abasirikari kameme. Cyane bo muri yote bakiri batoya cyane. Ngaho mwagiye. Dutanga ayo maturo uyashira kuri Momo Pay washira mu giseke dukora umurimo w'Imana. Yaratsinze Yesu yaratsinze uwo mwami w'abamazahora ngoma iteka we. Yaratsinze Yesu yaratsinze uwo mwami w'abamazahora ngoma iteka. Yaratsinze umwami aranesha umwami w'abami azahora ku ngoma ye. Yaratsinze Yesu yaratsinze uwo mwami w'abamazahora ku ngoma iteka. Yaratsinze umwami arakomeye umwami wacu azahora ku ngoma iteka we. Yaratsinze Yesu yaratsinze uwo mwami w'abamazahora ku ngoma iteka. Ku musaraba naho akomeza gutsinda agera mu gituro naho aranesha ku munsi wa gatatu arazuka aranesha uwo mwami w'abamazahora ku ngoma iteka we. Yaratsinze Yesu yaratsinze uwo mwami w'abamazahora ku ngoma iteka. Iyo mirindi ni yande, iyo mirindi ni ya papa. iyo mirindi ni yande we. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni yande sha. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni yande. Iyo mirindi ni ya papa. papa. Papa ni utwara abatware. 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 Turi ku mugongo w'Imana. Turi ku mugongo. Turi ku mugongo w'Imana. Turi ku mugongo. Turi ku mugongo w'Imana. Turi ku mugongo wande. Turi ku mugongo. Turi ku mugongo wande. Turi ku mugongo w'Imana. Hallelujah. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Murakoze mwisi nyine ni ukunoshaho iminota ikatubwira ngo birarangiye, ariko mu ijuru tuzakomerezaho. Mbere yuko twumva ijambo ry'Imana turabanza twumva amatangazo. Niko dusigaye tubigenza, niko itorero ryacu rigenza. Tugiye gusaba n'ubundi umushumba wacu araza duha amatangazo. Ndareba ku isaha nimbona akiri umwanya ndongera Benaye mbacira isiri nyine mu ndebeho. Se dirija ari samwe. Ndebaho nyine. Ndongera mbacira isiri duhita tuza hano twihute duhite dushira korasi kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Reka duha amatangazo umushumba wacu.
Yesu ashimwe. Imana yaduhaye ubuzima, tuyihereze icyubahiro, tuyishimire yagize neza. Amatangazo dufite iki cyumweru, tubanje gushimira abakristo bitabiriye gahunda z'iki cyumweru dusoje. Imana ibaho umugisha. N'abandi batabonetse kubera impamvu zitandukanye, namwe Imana ibaho umugisha. Amatangazo asanzwe guhera kwa mbere ku isaha ya saa 10:30 za mu gitondo dutangirana na burakeye imari cyumweru tukayisoza kwa gatandatu. Umuntu ugira umugisha akagirirwa ubuntu bwo kuboneka muri Nibature n'umugisha ukomeye cyane, nawe wazabigerageza ukaza. Aha haba hari amahirwe yo kuvugana n'Imana mbere y'uko uvugana n'abantu. Itangazo rindi, kuwa mbere tugira igicaniro cy'amasengesho gitangira saa 2 za mu gitondo. Kuwa kabiri saa 3 ababyeyi barasenga. Kuwa gatatu urubyiruko n'injoro rurasenga, kandi nimugoroba haba gahunda ya zone. Kuwa kane ni igicaniro cy'amasengesho, haba hari ibihe byiza guhera mu gitondo saa 2. Haba hari abakozi b'Imana babisengeye. Tuguhaye karibu cyane ku bashyitsi abasangwa, murabizi ko nukuva mu bwiza tujya mu bundi. Ku munsi wo kuwa gatanu ni ijoro ry'impinduka. Abahabaye kuri uyu wa gatanu mwarabibonye, ni amateka mashya. Ni gutangira saa 11:30 tugasoza saa 2:30, ariko turabararitse, tuba dufite ibihe byiza cyane. Ku cyumweru ni amateraniro abiri, abaririmbyi na worship bahagera saa 1:40. Abakristo dutangira iteraniro saa 2 zuzuye. Iteraniro rya kabiri, baririmbyi baririmba mu iteraniro rya kabiri bahagera saa 4, ariko iteraniro turitangira saa 4:30. Amatangazo adasanzwe, turashimira Imana cyane ko ikomeje kudutera inkunga. Inzu yayo ikaba irimo iragenda imera neza. Aho Imana ibayigejeje ikora, turambura ibiganza tuyihereze icyubahiro. Imana yagize neza. Abarimo barareba hariya ku ruhande, turahareba tukabona ubwiza bw'Imana. Abandi hari indi mirimo irimo irakorerwa hano inyuma mutari mwamenya. Aho imbere hatangiye igikorwa ubwo rero cyo gupavuma, ni imirimo y'Imana. Buri cyumweru hari ibishya bigaragara. Twongeye rero korarika abakristo kuzamura inkingi ndetse no kurushaho kwitanga nk'uko twatangiye, kugira ngo bizarushaho kugenda neza, dusoze inyubako nk'uko twabyifuje. Twongeye kwibutsa abakristo batari bazana intebe, abazizanye mwagize neza, Imana ibaha umugisha. Abatarazizanye namwe kubera ko nta bushobozi, Imana ibubahe, ariko ufite ubushobozi bwo kuzana intebe ukaba utarayizana, Imana igushoboze. Amatangazo yandi rero, nyuma y'iri teraniro rya kabiri, abakora umurimo wa protokole no mu rusengero bose nta numwe ubuze, twatanze itangazo kuva ku cyumweru dufitanye inama idasanzwe. Kuwa kabiri umusibejo saa 12 z'umugoroba dufitanye inama n'abatekinisiye, abacuranzi bose, ndetse na buri muyobozi wa korali na DJ wa korali. Saa 12 z'umugoroba ntihazagira ubura cyangwa ngo akererwe. Murakoze, Imana ikomeze kuduha ibihe byiza. Mushumba arakoze cyane. Tugeze mu mwanya mwiza. Nari navuze ko ndeba ku isaha, hari igihe nihuta cyane ngasanga nsigaje iminota yanje yo kubyaza umusaruro. Hari umunsi umwe mperutse gwesa korali imwe indirimbo imwe mu iteraniro, kandi iyo korali nayo irabizi. Numva afite ideni, ngiye kuyibishura. Nibaze hano babandi baririmbye imwe ubushize, nibandi hake uko ndi mwiyizi, nibana yote nimuze. Nari nagiza kuntu nyine mba ngubaheza akarimbo kamwe, nimuze hano nyuma y'aba ngaba baririmbe chorus, basoza muhitamo kubitaho indirimbo saa 6 zuzuye, nibwo tugomba kuva ijambo ry'Imana. Mwihuta ariko bangaba nibashiraho chorus, muzikiraho chorus dutatu dufatanye. Bararirimba mwicaye ngaho, namwe niba mushaka kuririmbana natwe dufatanye. Ndamamaza intsinzi ya Yesu, nzavuga gukomera kwe, sinzahwema kubibwira abazankomokaho. Yesu
Yesu ni intwari mu ntambara ntatananirwa arakomeye inyiro cye cyuzuye muri iyi si yose nta muntu n'umwe wabasha kumugira inama ibyo yategetse byose birakwiriye arakomeye Namamaza intsinzi ya Yesu nzavuga gukomera kwe sinzahwema kubibwira abazamuka Yesu Yesu ni intwari mu ntambara ntatananirwa arakomeye igitinyiro cye cyuzuye muri iyi si yose wabasha kumugira inama yategetse byose birakwiriye arakomeye gukomera imbaraga ni za Yesu cyubahiro no kunesha nabyo nibye tagirira n'iherezo ry'Uwiteka arakomeye igiteye ubwoba cya nijoro ntikizantera ubwoba yarafashe maze ampindura nk'ibirimbi by'umuriro umugenda twigana senya kuko izina rya Yesu ndakomeye turakomeye ridutsinda turakomeye ridutsinda turakomeye ridutsinda turakomeye haleluya reka abapera baririmbane n'aba ngaba bana yote murayina nibaguma ahangaha muririmbane sintaze poromosiyo k'umuyobozi nka buri munsi Haleluya. Abaza kubishobora turafatanya turirimbane indirimbo benshi muzi nta kubishidikanya. Imana ikwiriye gusengwa n'imwe n'Imana yo mu ijuru. Imana irindira umuntu mu rwobo rw'intare. Imana ibana natwe ibihe byose. Reka mbabwire Imana ikwiye gusengwa mbabwire Imana ya Mose kwa Farawo mu Egiputa mbabwire Imana ya Isaka ku musozi Moriya mbabwire Imana ya Danieli mu rwobo rw'intare kubana nayo kwa Gideyoni kwamuteye kunesha senga reka mbabwire Imana ikwiye gusengwa n'imwe mbabwire Imana ya Mose mbabwire Imana ya Isaka ku musozi Moriya mbabwire Imana ya Danieli mu rwobo rw'intare kubana nayo kwa Gideyoni kwamuteye kunesha kubana nayo kwa Gideyoni kwamuteye kunesha kubana nayo kwa Gideyoni kwamuteye kunesha senga kuyizere ntacyo uzabura erega iyo Mana dusenga ntabwo izadutera tukugiriye inama yo gusenga Imana kuyizere ntacyo uzabura erega iyo Mana dusenga ntabwo izadutera urugamba uri kurwana ngaho senga kuyizere ntacyo uzabura erega iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana
kwisunga mana yacu idasanzwe urakomeye urahambaye iyo userutse mana iyo userutse n'ubutware kandi niyo utabaruka n'intsinzi ukwisunze uzumva hose komeza uwo mwami nawe yakurwanirira Uwiteka we wantwari we Uwiteka we wamunyamaboko we ibyo yaba yitwaje iki yaba yihikiye iki yaba ameze ate urahambaye iyo userutse mana we seruka n'ubutware niyo utabaye tabaruka n'intsinzi kugusuba bose komeza usenge uwo mwami nawe iyo userutse mana we iyo userutse seruka n'ubutware iyo utabaye ukwisunze kumusubiza haleluya haleluya komeza usenge uwo mwami nawe iyo userutse uje mu makuba yacu iyo userutse seruka n'ubutware iyo utabaye tabaruka haleluya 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 kumusubiza haleluya usumba bose komeza usenge uwo mwami nawe yakurwanirira komeza uwo mwami nawe yakurwanirira urugaburiwe komeza usenge uwo mwami nawe yakurwanirira senga uyizere ntacu uzabura erega iyo mana dusenga ntawe izaduterera inama niyo ngiyo genda ubikore genda usenge none usenge n'ejo komeza usenge bikubera ubuzima nta kindi dufite kukubwira genda usenge reka urusaku genda usenge haleluya haleluya erega iyi mana dusenga erega iyi mana dusenga n'abakobwa be iyi mana dusenga n'abasore be iyi mana dusenga n'abagabo be iyi mana dusenga ntabwo yadutererana ntabwo yakumvira ubusa ntabwo yaguteza abantu ntabwo yagutererana ntabwo yagutererana imana yacu ntabwo yagutererana imana yacu ntabwo yakumvira ubusa ikindi ntabwo yakanga gutabara ntiyareka kurengera intore ziyitakira amagana n'ijoro ntabwo izadutererana Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Ngaho tugiye kuririmba njyewe na Matusera agatero kagufi kuko haracyari iminota nk'itatu. Turavuga ngo niyo yonyine yo kwizerwa. Ako kantu ntitukadevelopa cyane ngo tukagwe. Mwe muririmbira aho ngaho muri. Twembi na Matusera n'abacuranza. Niyo yonyine. Niyo yonyine yo kwizerwa. niyo yonyine yo kwiringirwa ivuze biraba itegetse birahogera niyo yonyine niyo
tutakwizera nk'uko bikwiriye ariko uri uwo kwizerwa uri uwo kwizerwa uri uwo kwizerwa uri uwo kwizerwa Mana. Haleluya. Abantu bari mu kudufasha muri iri koranabuhanga maniraga bankutambukana nuva aho ngaho birapfa usiga ubitekinitse nyine kwa kundi ubigenza nurangiza udusuhuze. Ubu ngubu iri teraniro ko bararikurikirana bari ku isi yose kandi reka mbabwire haba n'umusaruro wazo watangiye kugaragara kuko binkoze no ku mutima numva shimiye Imana. Uzi ko hari umuntu birebye akareba aho turi agahita versaho 1500 wowe yashyizeho Imana igumbugisha mu izina rya Yesu. Twese tuzamura ibiganza tubusane Imana igumbugisha mu izina rya Yesu. Ibyo ukoze ntabwo ari umuntu ukoreye kuko ntawe ukuzi ni wowe wiyizi ariko n'Imana iri kukureba. Uzabiguhembera ukiri hano mu isi ariko no mu ijuru uzabona ubugingo buhoraho. Hanyuma rero uyu ni umwe data uri kudufasha kugira ngo ibyo bikwire ku isi yose. Twibwire. Haleluya. Haleluya. Amazina yanjye nitwa Maniragaba Jire, abantu umupasiteri muri Church of God, abantu umuvandimwe wa Pastor David hano. Imana ihari. Uyu ni Bucura. Buriya mubona ngana kuriya ni Bucura. Bucura yarariye pe. Bucura yarariye. Arabimaze pe. Twari dusigaye twose yaradukonosha. Tugeze mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Wiyumve muri kaze mwene data ibyo wakoze Imana ibiguhere umugisha mu izina rya Yesu. Mwemere rero amasaha yo kumva ijambo ry'Imana arageze. Ngiye gusaba n'ubundi mwarimu Damascene nawe atambuka imbere arasenga Imana mu minota 2. Twumva ijambo ry'Imana. W'ijuru basabe twubahe ijambo ry'Imana tugiye kumva twese dusenge. Uruwo kwizerwa naho abantu batakwizera ariko wowe uhora uruwo kwizerwa isi yose iteka ryose. Turi munsi y'izuba twebwe abatuye munsi y'izuba mwami wacu naho tutakwizera uruwo kwizerwa iminsi yose iteka ryose ibihe byose imyaka yose mu gihe tuzaba tutakiriho abigihe kizaza bazakwizera nabo. Yesu Kristo kandi ukomeze kugendagenda muri iri teraniro, ukomeze gutembera muri iri teraniro. Nihagira umuntu waje muri iri teraniro ataha tumvise ijwi ryawe, nihagira umuntu utaha waje muri iri teraniro atumvisha imirindi yawe, nihagira umuntu utaha waje muri iri teraniro uko yaje oya biragatsindwa ahubwo umuntu wese winjiye mu ihema ryawe, umuntu wese winjiye mu muryango uru rusengero atafashijwe kandi ijwi ryawe rikomeze kuvugira muri iri teraniro
iteraniro kugira ngo umuntu wese yumve ijwi ryawe, yumve imvugo yawe ukoresheje umugaragu wawe. Urakoze, turagushimiye, tugukomeye amashyi kuko uri kumwe natwe kandi witeguye gukora ibirenze cyane ibyo dutekereza n'ibyo twibwira, nk'uko imbaraga n'ubushobozi bwawe biri mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 2. Turasoma umurongo umwe gusa wa 28. Twongere dusome igitabo cya Samweli cya mbere mu gice cya 5 umurongo wa 4. Ariko reka duhera aha, turaza no gusoma ubutumwa bwiza ndihuta. Aravuga ngo ariko mu ijuru hari Imana ihishura ibihishwe, kandi niyo yeretse umwami Nebukadinezari ibizaba mu bihe bizaza. Inzozi z'ibyo weretswe ku gisasiro nibyo by'ibi. Amen. Byihorere ibyo yeretswe. Samweli wa mbere cyangwa igitabo cya Samweli cya mbere igice cya 5 umurongo wa 4 ku rupapuro rwa 263 ku bantu batamenyereye ko ibitabo bikurikirana, ariko ni byiza ko mubimenye. Bukeye bwaho babyuka kare basanga Dagoni yaguye yubamye imbere y'isanduku y'Uwiteka, kandi igihanga n'ibiganza bya Dagoni byaguye ukubiri n'umubyimba. Ku gitabo hasigara umubyimba wayo gusa. Yohana ubutumwa bwiza. Yohana ubutumwa bwiza niho biri buryohe nidushyiraho isezerano rishya. Igice cya 21 hari ijambo rigufi nshaka gusomayo, hanyuma tukaganira. Igice cya 21 umurongo wa 5. Ijana 11 mu isezerano rishya. Pasha. Yesu arababaza ati, yemwe bana banjye mufite icyo kurya? Baramusubiza bati ntacyo. Yesu ashimwe. Amen. Amahoro y'Imana. Haleluya. Nitwa Pastor Kariste Rubazinda, ndabaha intashyo zo kuva i Murambi, ku itorero ry'Umurambi niho nteranira muri paruwasi ya Gatenga. Icyumweru gishize nari ndi Nyarugenge, naho barabasuhuza. Abiwanjye mu rugo barabatashye. Umwami Yesu araza vuba. Mwakira izo ntashyo. Hanyuma nishimiye kuba ndi kumwe namwe muri uyu munsi. Ndashimira na Pasiteri David Bwate wantumiye. Hanyuma nshimira n'Imana yabahaye uru rusengero. Nari ndimo mvugana n'umwarimu wanyu Claude ambwira ibitangaza Imana yakoze mu gihe cy'umwaka n'amezi 8. Byatumye mbitekereza. Naje hano icyo gihe ari nimugoroba, ariko wa 5 sinibuka igihe, ariko Pastor azana hano turareba bikiri bibisi pe. Hanyuma icyo gihe ntanga amafaranga makeya nari mfite, ngira ngo namuhaye miliyoni. Pastor ngiye kugushakira n'iyindi muri iyi minsi. Ndayishaka vuba, nenyibura nzabanyatse rusatira, ariko nzayiguha. Rusatira n'inshuti yanjye. Ako karagaciyeho. Gukizwa biraryoshye, nabivuze mu gitondo. Mu by'ukuri tujye tubaganiriza ijambo ry'Imana, ariko mubizi neza ko turi mu bintu bihenze kandi biryoshye. Nta muntu ubaho watuma uriya mwarimu atega amaboko keretse Imana. Reba ibirafite ntago wamuriza, yararimo ararira yakubiswe nani. Murabona hari inzara afite, ariko umunezero w'ibyishimo by'agakiza utera umugabo kurira.
nagiye muri Isirayeli. I Yerusalemu hameze nk'ahantu hari mu itaba nk'uko Nyabugogo imeze, nk'uko imisozi igose Yerusalemu. Yerusalemu imeze nk'uko Nyabugogo imeze. Imisozi nka za Siyoni na za Sinayi iri hejuru na za Golgota. Ariko uyu mwami udutera ibyishimo, mbere yuko apfa yifuje kwinjira mu murwa mukuru, kuko nta mwami w'igihugu, nta mwami w'isi wava ku isi ataciye mu murwa. Amateka ye yari kurangirira mu cyaro, kandi ntibyari gushoboka, kandi ari Imana. Umunsi umwe afata icyemezo ajya mu mujyi, niho bamusasiye imyenda. Burya ko ari ukugira ngo ajye ahantu hakuru, aho igicaniro gikuru cyaba umwami azaba ariho arangiriza imirimo ye. Yinjira muri Yerusalemu, ayinjiramo bamuririmbira, ari ku cyana cy'indogobe kitigeze kigendwaho n'undi muntu wese mu butware. Ndetse n'abategeka baramubwira ngo cicikesha aba bantu, arababwira ati nimba cicikesha amabuye arakomeza, ibyiza nuko bo mwabihorera. Arinjira mu murwa nk'umwami. Wanasifa. Ariko yenda gupfa, aza kujya mu gusenga, ava mu murwa gato yasa nk'usubiye ku musozi, hanyuma ajya gusenga. Aho shaka kugera ni umunsi bamukorera umusaraba ngo bajye kumubamba i Golgota. Barawumukoreye. Buriya hari abantu birirwa bahimba indirimbo bakavuga ngo yawugwanye gatatu, nta na rimwe. Muzasome Bibiliya mwitonze, nta hantu Bibiliya ivuga ko yagwanye umusaraba, ntaho. Biriya ni ukugira ngo mworoshye ibintu, ariko ntaho. Ariko yarananiwe kuko yari umuntu. Bahura n'umugabo witwa Simoni w'ikurene, arawumwakira, ariko ntiyigeze agwana umusaraba. Ndagira ngo mbibutse akantu mbere yuko ngera ku ntego yanjye. Bamucishije inyuma y'umurwa, banga kumucisha muri Yerusalemu hagati, ngo kugira ngo atanyura mu murwa akabatera umwaku, kandi agiye ku musozi w'ibivume. Bamuzengurutsa umurwa. Ibyo bintu uzi icyo bisobanura mwari? Hari intama bajyaga baturiraho ibyaha by'Abisirayeli rimwe mu mwaka, ikajyanwa n'umutambyi umunsi wose akajya kuyohera. Umunsi Yohana Mubatiza yaje aturutse mu butayu, aravuga ngo dore ntama w'Imana, derukiza ibyaha by'abantu. Abona niya ntama yongeye iratoroka, iragaruka. Yesu yaje ari umucunguzi wacu. Yinjira mu murwa, bamuzengurutse umurwa ngo atabatera umwaka. Igihe cyo kujya ku musaraba kwe kiratinda, kubera abagabo batekereje ko atera umwaka. Banageze i Golgota, batanga ikindi gitekerezo. Baravuga ngo beye kumubamba areba mu murwa, ahubwo bamuhindukize arebe mu banyamahanga. Yesu yabambwe areba hano muri Sejeni. Amagambo arindwi Yesu yavuze areba mu banyamahanga. Akose mwari mukazi muzangurira ikawa rero. Gukizwa biraryoha. Ubushize narabibabwiye, gukizwa neza bisa nko kurangura imani nziza. Ikijijwe nawe wararanguye nawe. Intego y'icyigisho yanjye iravuga ngo mu ijuru hari Imana. Ibyo bintu nta muntu bitaryohera, nta n'uwo byananira. Umwami yararyamye muri iki gitabo cya Daniel twasomye, niho ndi buhere. Ndavuga utuntu dukurikirana, ariko sindi bubatindire. Ariko mu ijuru hari Imana. Tuzajya mu ijuru ryiza, riryoshye, turyoherwe, turuhuke, tutuze. Mugabo umwe ejo bundi yararetswe ajya mu ijuru, ngo baramubaza, ahura na Aburahamu. Ngo abaza Aburahamu ati se Aburahamu bimeze bite mwe mumaze iminsi n'ahangaha? Ati nibwo tukiza ariko natwe. Ati ariko biraryoshye. Ariko nibwo tugishyika ahangaha. Ntabwo bazi kubara iminsi kubera umunezero ubayo, bazi ko ngo ariyo bakiza. Reba igihe Aburahamu yabereyeho, tuzaba ahantu hatagira iminota n'ibice n'iki. Umwami yararyamye rero,
yibagirwa ibintu yarose, agira ubwoba arabyibagirwa. Mu gitondo ahamagaza abantu arababwira ati mumbwire narose ndibagirwa. Bari abanyabwenge, ariko nasomye abo banyabwenge be bari abagabo b'abanyamafuti bari mu bwoko nka butanu: abakoni, abacunnyi, abakonikoni, abapfumu, abakarudaya, niba ari n'abaki, ni batanu, bari mu bwoko butanu, nibo banyabwenge yari afite. Ariko hakabamo abandi bahungu bagera kuri 4 bafite umwuka wera ariko batazwi. Imana irakabyara inaheka, kandi yaratubyara iranaduhetse. Nababwiye mu gitondo ubundi Imana ni nyembabazi. Batwigishije ibintu abantu bamwe aho jewe nagiye nigira, ariko bakadutera ubwoba kurenza kutubwira ko Imana ari urukundo, tukabaho tuyitinya kurenza kuyikunda. Uvuga uti itamena umutwe, ukaza mu masengesho ugakora ibintu. Nababwiye mu gitondo ijambo twajya dusomera abaririmbyi, nanjye baranisomeye, ngo havumwe umuntu ukora umurimo w'Imana agono, tugatarama, tugasenga, tugasinzira. Gusinzira ni ibintu bisanzwe by'umubiri, wananiwe no gusinzira tukabakangura tubasomera. Havumwe umuntu urimo arigononwa asinzira, nta kintu bitotsi wabikoraho. Ibyo bintu ntago tubizi, tukajya twirirwa tuhambiriza abantu imitwaro tutazi natwe ubwacu, ariko Imana ikabibona ko tubikora tutabizi. Ariko ubundi Imana ni urukundo. Umwanditsi yaranditse aravuga ngo igira amaguru 2 nkayo tugira, ariko iyo iteye intambwe imwe ukuguru kwayo kumwe ngo iguteye ibigukunze, yakongera ikundi ikabikubabariye. Iremye mu mbabazi. Rero hari igihe Imana yateje akavuyo i Babuloni nk'ako yateza uyu munsi mu bintu byawe ntumenye ibyo ari byo, ariko ishaka ikintu kimwe gusa, yuko uhindura ibitekerezo ukamenya kwihana. Yateje akavuyo umwami ararota aribagirwa, induru ziravuga, atumiza abantu ati ndabica nimumbwire icyo narose. Ariko nihuse, mbere yuko abantu bapfa, haje kuboneka igisubizo giturutse kuri Daniel. Daniel aje ngo abonana n'umwami, aramubaza ngo urabasha kunsobanurira ibyo narose? Amusubiza ijambo rero nagendereye kubabwira. Aramubwira ngo mu ijuru hari Imana, niyihishura ibihisho, niyishyiraho igakuraho, niyo yambika, niyirera, niyitwubakira, niyo yubatse uru rusengero. Hariya mushumba twicaranye mu kanya anyeretse message mwarimo arabivuze, kumva umuntu utazi ibintu turimo uyu mwanya mu gihugu tutaramenya neza, akohereza 500,000 ngo mbonye abantu bateranye seje. Uwo mutima wa ukura he? Ko ari umuntu wamenye Imana ifite abantu ihata. Nasomye ijambo riravuga ngo nzabahamagaza ikivugirizo, ntabwo ngo izajya ibavugiriza ubundi twizana. Imana ifite ubushobozi kandi irahari mu ijuru, ntimugire ubwoba, irahari. Gitondo kimwe Elisa yatanze itangazo, aravuga ngo ejo mu bice 3 kugira ngo niba atari 7 ku murongo wa 3 w'abami ba mbere cyangwa ba 2 sinibuka, aravuga ngo ejo ikiro cy'ifu azaba ari amanuza 3, kanivugira amafaranga yo muza, azaba ari amafaranga 3. Kandi bari bafite inzara yageze ku rwego rwo kurya impinja bagasangira abana, kuko hari umugore wasangiye umwana we n'undi nawe bagiye kumusangira, nawe aranga arajya kumurega bigera n'ibwami. Ariko mu gitondo Elisa arahanura, atanga itangazo, akiri itangazo mu izina rya Yesu, aravuga ngo ntanze itangazo, ejo ikiro kizaba kigura amafaranga 3. Ngo umugabo wegamiraga umwami aravuga ati ibyo bintu uvuze ni ibihuha, ati naho amadirishya yakinguka ibyo bintu ntibyashoboka. Ati ejo hasigaye amasaha angahe ngo bigere ejo? Naho kumbe mu ijuru hari Imana yamaze gutegura dosiye y'abagabo 4 bari ku irembo b'ababembe ngo baganira ikiganiro. Baravuga ngo ko tugiye gupfa aha ku irembo, twakeje abasiriya ko aribo bafite ibiryo byose, ko ari ugupfa na gupfa, nidusubiramo aha n'ubundi turapfiramo, reka tujye mu basiriya. Ngo batambika ibirenge baragenda. Iyo bavuze ababembe nta mano aba afite, intoki ziba zaracitse, bari bafite amapiyesi atuzuye. Ariko Imana ikorera aho ishaka.
no muri abo bafite amapiyesi atuzuye yakoreyemo. Abasiriya ngo bagiye kumva bumva batewe n'ibihugu bingahe? Bine. Amen. Umunsi umw'Imana yongeye irigaragaza twahasoni. Abisirayeli Imana yari yarabategetse kujya bajyana isanduku yayo bakajyana ku rugamba. Umunsi umwe barayisiga kubera akamenyero, ariko Imana irababa bishemo bakeya ngo bagaruka biruka bakora inama. Ngo umuntu umwe aravuga ati twasize isanduku y'Uwiteka, ati noneho tuyijyana. Barayijyana, bayigejeje ku rugamba ngo barasakuza cyane banezerewe. Abafilisitiya barabumva ati se banejejwe n'icyo Abisirayeli ngo ya Mana yabo yaje. Ngo bahita bavuga ati nubwo yaje ariko reka dushaka uburyo tubarwanya tubatsinde. Ngo barabatsinda babatwara na yasana bayijyana mu nzu ya Dagoni. Bashyira Dagoni hano, bashyira isanduku y'Uwiteka. Isanduku y'Uwiteka irarana na Dagoni. Ngo Uwiteka bigeze nka nimugoroba aravuga ati rero bano bana banje nubwo bansuzuguye ariko kane musimbuke kurarana na Dagoni. Ariko Dagoni yahuye n'ibyaha. Ni Imana barebera, ni Imana banuriye imvura yaguye, ni Imana bumvira, ni Imana ariko Imana yacu ibyo byose irabifite. Muri aya majwi y'abantu 400 baraha cyangwa 500 ifite ubushobozi bwo kwimva Claude, ikumva na Claudina, ikumva na Yves, ikumva na Yvette, na wa wundi ufite ijwi ritazamuka. Ayo majwi yose Imana yacu ifite ubushobozi bwo kuyakira. Niyo itandukaniye na Dagoni. Dagoni Uwiteka rero ngo ava mu ijuru aravuga ati rero ni sanduku indanga n'ubundi nakoreraga muri iyo nkora, ariko reka nkore. Dagoni ngo baza muri niba turi basanga yaguye yubana. Bati se ninde muntu wageze aha? Bati ntawe. Hari umutingito se wabaye? Bati ntawe. Bahirwa ibyo ari byo baregura ihagarara. Uraca bagaruka muri niba turi basanga nanone yaguye yubana. Ntiyigeze kwigaramye, yaguye yubana. Uzi icyo bisobanura? Ngo icyubahiro ni icy'Uwiteka. Mwari muzi ko reka babwira kandi niba mwarakitayeho Goliyati yishwe n'ibuye yatewe na Dawidi, ari mutera mu gahanga imbere ariko agayubana. Ibyo bintu mujya mubisoma mukabireba. Ibuye n'ingufu ryazo byagombaga gutuma Goliyati agwagarana, ariko yagwagaranye byari kuba n'imbaraga za Dawidi. Byaramukubise hano ariko yagwayubamye, bisobanura ngo icyubahiro nubwo pfuye bwose ariko icyubahiro ni icy'Uwiteka. Ni mu kimwongere kandi. Dagoni ayuramye inshuro ya mbere, iya kabiri, iya gatatu rero niho twasomye ngo basanga yaguye ukubiri n'umutwe. Dagoni ntigira ikiganza, Dagoni ntigira amaboko, Dagoni iri aho ngaho n'ibintu by'ibice biri aho ngaho. Nuko rero nababwiye mu gitondo bajya kuragusa. Ati iyi si y'Imana y'aba bantu twazanye ntigiye kutumara, bashaka umupfumu wabo. Nababwiye bantu mukunda ubuhanuzi no kubwirukankaho, hari igihe muzagwa ku bapfumu. Impamvu muzagwa ku bapfumu nyibabwira nuko nabo bavuga ukuri. Bashobora kuvuga ibintu by'ukuri. Arababwira ati mucure izahabu zimeze nk'ibi bibyimba abatambyi ba Dagoni barwaye, mushake n'inka itarigeze igira n'inka ibyaye rimwe n'igare ritigeze rigira ikindi ritwara. Nimurangiza mukikize izo zahabu mu mbavu ya Dagoni y'isanduku y'Uwiteka, muyikure muri iriya nzu ya Dagoni. Nimumara kuyishyira kuri iryo gare, za nka mwambuye izazo muzishyire kuri iryo gare ziyikurure, muzishyire ku marembo. Nizabira zerekeza muri Isirayeli turaba dukize, nizabira zigaruka hano Imana yabo izatumana. Barayigenda bayishyira nka hariya, barangije barategereza inka zirabira, zabiye zerekeza muri Isirayeli. Barangije baravuga bati Uwiteka turamukiza, aragiye. Imana iragenda. Ibyo ngibyo ndabigarukiriza aho ngaho, ariko mu ijuru hari Imana. Nishaka nari kubijyana nkabibagereza ahantu umugabo yayicumbikiye amezi 3 gusa agahita abumukire. Ibi bintu mubona ducumbikira Imana tukahuzagurika, ariko iyo icumbikiye ufite no kwizera
bibyara ubukire. Obededomu yaragiye ayishyiriwe. Dawidi aravuga ati muyishyire hariya kuri kariya kagabo. Kariya kagabo katazwi ariko katagira ubwoba, ko yari imaze kwica umugabo witwa Uza. Dawidi aravuga ati ko mwishe turayigira dute? Turajya kugera mu rurembo y'amazu abantu, turayishyira he? Obededomu ati nimuyizane mbere kandi muyishyire. Yari afite inzu rwose idasobanura ngo bashyira mu mfuruka aho ngaho. Basi Obededomu ibyo bintu biraho n'iki ati n'Uwiteka abaha n'iwanjye, namuzanye iwanjye. Noneho ngo abantu bakajya bavana amaturo. Mwumve icyakijije, yewe sinamenyaga ikintu cyakijije Obededomu. Ahubwo ngo abantu mu gitondo barabazanyaga bati Uwiteka aherereye muri iyi minsi. Atari hano igikondo muze mwereka atari ku mugabo witwa Obededomu. Bakagenda bajyanye amaturo. Ntabwo uzacumbikira Imana ngo ubure kubaho. Imana niyo ibeshaho umuntu n'igihe atarabona ibyo yayisabye akaba afite umutima mwiza. Mwijuru hari Imana. Igitondo kimwe abagabo 10 bakoze 12 baratumwe na Mose, ariko bagarutse mu gitondo bicara imbere y'iteraniro barahagararana batanga ripoti. Abagabo 10 mu bice 14 byo kuba abagabo 10. Kandi buryo uzareba ibintu bibi nibyo bibanza kuvuga. Amajwi akuyobya niyo agira imbaraga, ijwi rishukana niryo rigira imbaraga. Babanza kuvuga igihugu twakibonye nta mata n'ubuki koko, kirimo imbuto twasoromye, dufite sampo, ariko harimo abanaki n'abagabo barebare batubonaga tumeze baravuga amagambo, ariko haza abagabo 2 batanga itangazo. Haleluya. Mu ijuru hari Imana. Irahari, mwabyemera mutabyemera irahari. Batanga itangazo witwa Yesu na kare baravuga ngo niba Uwiteka twishimiye. Mwumva itangazo batanga, azatujyana mu gihugu. Imana ntago yabura ukwigira. Irakora, igakora mu buryo buri siransiye, igakora itavuga ariko irakora. Ntabwo wambwire ko umuzamu nawe utari uwo mu rugo wo kwirembo nka Moridekayi yakubahuka kwirirwa acurangirwa atemberezwa mu mujyi mu igare ry'umwana. Ibyo bikorwa n'iki? N'Imana. Yarakiranutse akora ibyo agomba gukora, nta kintu. Ngo banagambanira n'umwami, ayo makuru arayatangaza, nta kintu. Ubundi arakomeza aba umuzamu. Ariko mu gitondo kimwe habaho itangazo rizanwa n'umwanzi. Amatangazo mazime yacu ariko azatangazwa n'abanzi. Umuntu mwama akwiye kubaha nguyu nuko bazajya bamugenza agenda sakuza witwa Hamani, yirirwa sakuza inyuma ya Moridekayi. Ariko muravuga ko mu ijuru hatari Imana gute? Ubuse uru rusengero rwanyu sijemo, uziko narurebye, uziko ari nka stade. Mwebwe nuko muri hariya murebye hari uko hubatse ni stade, mbese nka stade. Murabyibuka hano haca amatsinga ya haute tension hano hejuru. Nese biriya byo byayobejwe na vangu ari Imana ikora muri siransiye mwebwe, kandi ikakora ibintu mu buryo bumwe cyangwa ariko mu ijuru hari iki? Yesu yigeze kubona iteraniro ry'abantu ngo arigirire impuhwe mu bice 6 bya Yohana. Abazu bitwa Filipo arababwira ati abo bantu ko bashonje turakura ibyo kubagaburira. Ariko hari akajambo kari hepfo nkunda karavuga ngo nubwo yabajije Filipo gutyo ubwe yarazi icyo. Ubu nubwo bana nta kazi ufite, nta nzu ugira, nta kibanza, nta muyanse, nta biki, mu mitwe y'abantu burahaba n'ibintu sha byinshi. Ufite inzu imwe ngo akeneye akandi ko gukodesha, udafite diplome ngo arayikeneye, abazifite zaje bivumbi niziri gukora. Uwabonye umugabo bitamugoye ntarabyara, uwabyaye abana nabo ntibumva, yirirwa bigisha kuza mu rusengero ntibaza,
mu mitwe y'abantu hakoraniyemo ibintu ishyano ryose ariko umva itangazo ubwe azi icyo azakora. Oh haleluya! ubwe yabitangaje Filipo gutya ariko aramubwira ngo yari mubwiye ko shaka kugerageza ariko ubwe nafashe azi icyo azakora. Ubuzima urabikora igisebo. Niwageze hano usa muri Kigali ikibanza kigura miliyoni imwe, aho ntuye haburaga 400. Umuntu wahaguze bwa mbere yahaguze 400. Uwo yahagurishije ntabwo niba yarahaguze miliyoni, njyewe mpagura miliyoni 8. Uyu munsi nibanga sinari nitesha mutwe ry'amafaranga. Ntabwo umuntu akwiye kurivuga. Ese ikibanza mu kintu cya miliyoni 100 ibyo ngibyo ni byo. Ariko itangazo ngiye kuvuga ntabwo ibibanza byashize muri Kigali haracyatu. Ahubwo ubwe asicyasa kandi urabibara ukabihuza n'amafaranga winjiza ukabihuza n'abandi bandi baba mu Burayi bariya bo ejo bundi baragaruka ahubwo umwe mubashakira akaboko abantu barimo gusaba viza mwirukana uzagaruka bujo. Isi yabaye mbi hose, hasigaye akajambo gusa kari mu ndirimbo kagomba gufasha umuntu. Nababwiye ubwo mwami Yesu ntabwo niko tugomba kwizirika ibindi shwi. Bagiye kuroba kandi yarabamujije, yarababwiye ati muzajya guhera uyu munsi muzajya muroba abantu. Mbakuye mu bintu by'amafi, Petero muve mu mafi. Ikimenyimenyi kugira ngo umenye ko nagukuye mu mafi. Reba dufatiye umusoro manuka ujye ku mazi urobe ifi ya mbere uyasamure uyikuremo umusoro, nurangiza uyireke mu mazi igende uze dusore Petero dukora umurimo w'Imana. Ariko Petero yahuye n'ibibazo ariko kandi nta nubwo ari n'ibibazo. Ariko Petero warobaga ifi akazirya akazotsa izindi akazitogoza izindi akazikaranga. Kumbe muri ayo mafi harimo na kofure foro ya Yesu abikamo amafaranga. Petero yaragiye araroba barasamura akuramo amafaranga yo kwisorera Yesu nayo kwisorera nabo. Ifi ayisubiza noneho umunsi Yesu yapfuye arimo abiyereka muri ya minsi 40. Petero ngo umuntu ari gusubira mu rugo kubwira umugore ko wa mugabo yapfuye. Mbese yari mu bintu bimeze nk'ubwoba, aravuga ati singiye gutaha kuko nta kintu mfite ngiye kuroba. Filipo bamwumvise ati turajyana. Tomu witwa Didumo ati ntusige ko n'abandi bigishwa batatu itsinda riraboneka barara mu mugezi bari muri bareba reba igihe wakururiye Kacyiru rera n'umujyi nahaye abantu kare ubuhanga twacuruje ubugari. Madamu yacuruzaga ubugari tukajya inama umuntu azakuramba bw'igitarama niho iwabo uyu muhango nanjye gakora agacuruza yataha agatahana imboga n'ubugari tukaryaho. Ugahita wumva ubuzima bwahise bumera neza. Abafonkisiyoneri benshi Imana bamugisha bari hano yubatse igipangu ahajya ku muryango w'aho bakingurira ahakubita idirishya ariko mujya mubibona ahakubita idirishya ry'akawutike. Yeee byose ndabikurikirana umubaza ese ko washyize agakanda uzashyiramo amafaranga ngo atwunganire ngo igihe ntarahembwa mu rugo biba bimeze neza. Mwabonye ko tuba twinshi tuba dukorera nk'abantu atari ba nyirazo. Ntabwo bishoboka, ibyo ni ibintu
hari imana irema ibintu barakura burake mu rukerera Yesu atanga itangazo twarisomye hariya no gusenga Imana arababwira ngo mbese abana banjye mufite icyo kurya yirengagije ko bamutorotse yirengagije ko bataye inshingano yirengagije imbabazi za Yesu zizagukurikirana zikugirire neza buriya bari abantu batunze ntabwo bakurusha gukirana bajya natwe barasenze ariko tugenda dusenga nabi baratubwiye kuri udapfukamye witagize gute kare hano haje abasheshe akanguye abakuze urungano niko babita hano haje urungano barabadushije baradusabira umugisha barapfukama kandi ndabizi ko iyi gaside yabo hafi ya bose bitagikora neza narigiye kubabuza ariko mbona byabaye ariko kuko bazi ko bari imbere y'Imana bahise bapfukama twarapfukamye twagize gute twarahagaze twagiye mu mazi hari amazi ari kwimba nanjye nagiye uyateka umutwe ukajyana n'ishoka bakubise abeza twigeze kujyanayo tujyana n'umugabo nari mubabwire rukabambere ruvamo ashaka kurukurikira yaragiye akururwa n'umudamu kandi bajyanye n'umwarimu wo mu gatega aramukurura agapira aramugarura amazi ari muri natwe tuyareka n'isi nageze biriya bintu ntimukabyange nta kintu bitwara ariko si byo bivamo kugira neza kw'Imana we arabyuka agatanga itangazo gusa akavuga ngo bana banjye mufite ibyo kurya ntabwo arebera ku masengesho kuko mu ijuru hari Imana ifite kugira neza mu maboko gusenga mu buryo bwose yewe ntabwo ntarajya n'imyobo n'ibiki byose nagiye sinajya kubabeshya ngo niho uko mbeze ngo niho byavuye oya byavuye kugira neza nababwiye mu gitondo n'ubundi kubasubiramo bamaze guhakana bakavuga ngo ntacyo yahise akora komande abwira marayika ushinzwe icyokezo ati nyokerereza abantu bakunda gusa amazi ubashyirireho na capati uriya mutsima ushyushye baba bavuga ni capati ntabwo ari umutsima bakoresha oya ni capati mubavuyemo yarabanje barangira aho bajugunya urushundura nakurangira aho bajugunya urushundura ni ukuri kose akurangira ahantu akurangira ibyo wagishyiramo byose byagenze neza ariko we nakubwire aho ugira gute kwego uyu mwaka wa 2024 akurangira aho ujugunya urushundura barujugunyamo ifizinasi ziruzura barakurura biranga barabimenya ko ari Yesu ariko baza kwitunganya bavamo bamaze gufata ifi basanga yamokereje abokereza eshanu abokereza dusenga Imana nemera ko kuryoherwa n'ibi bintu by'Imana biryoherwa n'umuntu wakiriye Yesu umwana n'umukiza ninde utaramwakira muri iri teraniro wazamura ikiganza tugusenge ubu buzima nta kintu bitwaye kuri kose nta kintu bitwaye no kuba mu bana nta kintu bitwaye ingo zacu ntacyo bitwaye abana bacu ntacyo bitwaye abagore bacu ntacyo bitwaye imiryango yacu kuba mu Mana kandi ukijijwe nawe byakubera ukijijwe nawe byakubera zamura ikiganza ninde ushaka ko tugusengera ngo yakire Yesu umwami n'umukiza mbere yuko mpagurutse iteraniro ryose nakubonye Imana tumugisha abantu nakubonye nimutere namwe muze mukomeze munyakomeye ninde ushaka kugusengera Imana imugisha ushaka kwakira Yesu umwami n'umukiza kugira ngo wakire itangazo teri ntabwo ubishaka
reka nsabe iteraniro ryose rihaguruke tugiye kubanza dufatanye gusengera aba ariko ubaye uri mu iteraniro nawe ukaba warasubiye inyuma ukava ukabivamo ukajya mu byaha uyu ni umwanya wawe wo kugira ngo uze tugusengera Imana utangire uyu mwaka wa 2024 uri muzima ugakiza mwebwe mupfukamye rero muzamura ibiganza hejuru murasubiramo byo mvuze mwatura turahita dusenga muvuge ngo mwami Yesu muvuge cyane mwami Yesu twumvise ijambo ryawe turatsinzwe twakoze ibyaha byinshi tubabarire ntituzabisubiramo amaraso ya Yesu natubeho twandike mu gitabo cy'ubugingo uhereye none turifuza ko ibyaremwe bishya duha imbaraga zo kunesha ibyatuneshaga amen Mana ishobora byose ni wowe ukora imirimo ni wowe uhindura abantu bagahinduka ijambo ryawe rifite imbaraga nyinshi zo guhindura bene data n'abashiki bacu baratsinzwe n'ijambo amaraso ya Yesu nababeho nk'uko babyatuje akanwa kabo uhereye none ubandika mu gitabo cy'ubugingo wabibyaremwe bishya dusengeye iteraniro ryose twagize gushidikanya mu buryo butandukanye ariko ijambo ryawe ryongeye kudusobanura kuri Imana uri Imana ihishura ibihishwe uri Imana isobanura ibidasobanutse uri Imana iseruka habuze ibisubizo ukaza uzanye igisubizo uri Imana ihaba abantu bari bapfuye bakabona ubuzima turagushimiye ko ukiri Imana ivuga bikabaho muri iri teraniro gushidikanya
turagushimiye ko uri umugwaneza kandi wuzuye imbabazi. Ukitubabarira rero turagusaba imbaraga zo kunesha ibyatuneshaga, turagusaba ubushobozi, turagusaba ko kwizera, turagusaba imbaraga Mana. Kandi dusengeye n'abarwayi bakize indwara zitandukanye ziri aha mu iteraniro. Hari abarwayi, hari n'abarwaje. Indwara zose ufite umuti wazikiza. Kiza kuko ubishoboye. Hari abaribwa, kiza imitwe, kiza imigongo, kiza munda, amagufa, imitsi. Mana wakiza na za ndwara zo mu maraso. Turagushimiye kandi tukweretse n'ibyifuzo bitandukanye. Bisubize tugukomeye mu mashyi. Ibyo tubisabye twizeye izina ryera. Amen. Muracaha murajyana na mwarimu Damascene n'abadiyakoni babagira inama. Munyemere dukomere Imana amashyi. Imana yabanye natwe mu ijambo ryayo. Wese Imana isubiza icyifuzo afite mu mutima we. Murakora ikindi kintu cya kabiri, tugatunga umwigisha w'ijambo ry'Imana ibiganza byacu tumusabira umugisha kuko yabaye igikoresho cyiza cy'Imana. Tuzamuye ibiganza, Imana imumugisha mu izina ryanjye. Imana imumugisha mwene data pastori, Imana imumugisha rwose. Twese Imana mwiza wo gutanga amaturo ndetse n'icya cumi. Ibiseke biri hano imbere bikaba tegeza hariya kugira ngo twese dukore umurimo w'Imana kandi tuwukore twihuta kuko iminota yacu turashaka kuyiringaniza kugira ngo tujye tureka kubangamira buri muntu wese kuri gahunda bayihaye. Twavuze ko saa saba zuzuye tugomba kuba dusoje amateraniro. Pasiteri Imana imumugisha nimuyatambukane, ntabwo ari ngombwa ko barimo gukora nk'abaririmba indirimbo. Yego turayiririmba ariko turayiririmba turi gutanga amaturo ndetse n'icya cumi kuko waje ubizi neza kumva kubikora. Munyemere tugeje turi ko twaguze n'abana yo turabaye kubona ndetse na Betifari twese twaguze n'abakristo twese iteraniro ari byo twese iyi ndirimbo yanjye bafatanyije. Niba tuyobora muri korasi dutanga amaturo, uyafite kuri telefone kode ni 0779 10 karindwi 9.
igihe cyacu tugeze mu mwanya wo kubaka inzu y'Imana kugira gukomeza kuyirimbisha kugira ngo ibe nziza nziza yongere ibe nziza kandi izina ry'Imana rihabwe icyubahiro kuri Sejeri ndetse n'Igigondo n'i Kigali no mu isi yose kubw'inzu yayo twayubaka. Imana ibahugisha, Imana ibahugisha. Tubikora mu mutima ukuze tudahaswe twabitekereje neza ubushobozi Imana yaduhaye. Urambura ikiganza Imana iguhumugisha, urambura ikiganza ukibitekereza gusa Imana ibiguhumugisha. Turabizi neza, dufite ubuhamya bwinshi cyane bujyanye n'icyo gikorwa cyo kubaka inzu y'Imana. Imana ibahugisha bashiki bacu, Imana iguhumugisha mwene data, Imana iguhumugisha bashiki bacu mwene data, Imana ibahugisha, Imana ibahugisha. Kubitekereza gusa Imana itangira guhemba ihereye mu bitekerezo byiza uba wagize byo gukora umurimo w'Imana. Ntabwo tubatera morale, ariko kandi mwamaze kumenya inyungu irimo mu gukora, kuko biri tubwira ngo bihesha umugisha kuruta guhabwa. Imana ibahugisha, Imana ibahugisha, Imana ibahugisha. Ibyo gukora nibyo bituma twicara aha ngaha, ibyo nzatuma twicara aha ngaha uyu munsi, kuba dufite ishema ryo kwitwa ko dusengera ahantu heza, ariko ntiharaba heza ku kigero twifuza, ariko uko tugenda tugana niko tugenda tuhagira heza, kandi n'Imana igakomeza kutunezera. Imana ibahugisha abana, Imana ibahugisha bashiki bacu, Imana ibahugisha abatumye kubikora n'umutima mwiza. Imana iguhugisha bashiki bacu, nawe Imana iguhugisha uracyabitekereza ndabizi, ariko ushobora kuba udafite amafaranga muri sakame cyangwa se mu mufuka wawe ukaba wayatwaye kuri telefone. Birashoboka nabyo, niba uyafite kuri telefone nawe hari uburyo tubikora, kandi ntayo wagukataho usibye ay'umutima wawe wakwemeje gutanga gusa. Ni kode ya Momo Pay, dukoresha akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1, hanyuma ugashyiraho umubare w'ibanga kode ni 079156 akanyenyeri, hanyuma ugashyiraho amafaranga wanyuzwe n'umutima wawe. Ese ufashe telefone cyangwa ukora kuvuga, ariko hari abandi kubona bari kuzifata bari mu gukora umurimo w'Imana. Niba Imana yarwayemisha ko ufite amafaranga kuri telefone, nawe koraho utangira Imana iyi nzu y'Imana ikomeze kurimbishwa. Nuko biragoye ko babone murebe, hariho abari munsi hariya nko muri kafe, ariko iyo mwari babonye ko hariya hejuru ni hameze ruriba bahashize, kandi buriya ntikakozwe n'abantu benshi, n'abandi abantu babitekereje barabikora. Bumvise ko iri teraniro ry'uyu munsi wa none ukuyeyo utanze none aha ngaha harayatanzwe 500, hari na miliyoni pasiteri atwemereye none aha ngaha. Urumva ari make, Imana ntibayakoze imirimo n'ibitangaza. Tuyikoreye amashyi twashimira, ariko mu bushobozi bwawe nawe ugomba kugira icyo ukora kugira ngo inzu y'Imana ikomeze kurimbishwa, tuzateranira heza. Imana ibahugisha bene data bashiki bacu, mwumvise kandi mukaba mukoze neza. Reka dusabe n'umuntu mushumba w'itorero ryacu aratambuka agira icyo atubwira, anadusoreza n'iteraniro. Be nawe mwihangane muhite muririmba turi gusoza kuko mushumba yabesabye bari komutazanye kuririnza mubitegure. Reka dukomere Imana amashyi yaduhaye ibihe byiza inzu yayo, kandi twerekeze ibiganza nanone ku mwigisha w'ijambo ry'Imana. Tuvuge ngo Imana imuhe wayoboye gahunda. Umuntu mwicaranye uri iburyo n'uri ibumoso bwawe muhereza ikiganza, umubwire ngo Imana iguhe umugisha. Kandi abantu bose twabanye muri iri teraniro mu buryo bw'ikoranabuhanga, nabo reka turambura ibiganza tuvuge ngo umugisha w'Imana nubabeho, bagize neza kubana natwe. Dusoza rero, Pasiteri Karisiti mu bihe byashize twaramutumiye adutera inkunga, tukirepfiriya inkunga waduteye yakoze umurimo ukomeye, kandi nanone aduteye inkunga ahantu abiba ajye yeza. Imana imuhe umugisha mwinshi cyane. Reka rero dusenge Imana dusoza, ariko mbereke umugabo witwa Mwitirehe Janvier, niwe ushinzwe ikoranabuhanga, komisiyo ikoranabuhanga n'uburezi. Natambuke aze aha, nabo bana muri komisiyo niba bahari baze aha ngaha. Mu by'ukuri twatangiye iyi gahunda yo kugira ngo amateraniro yacu abe live. Ubundi twayakoraga akaza kujyaho nyuma ya saa sita, ariko abantu bose bayakurikiranye kuva dutangiye irya mbere n'irya kabiri. Umuvandimwe ndetse n'abantu bene data bose badufashije, tuve ngo Imana ibahe umugisha.
nk'uko bimeze rero ibikoresho ntabwo ari ibyacu, niyo mpamvu nari mvuze ngo abe ari aha. Ibi bikoresho ntabwo ari ibyacu, ariko turashaka kubigura nk'itorero. Murabishyigikiye se? Turashaka kubigura nk'itorero. Icyo dushaka kugura, turashaka kugura iyi kamera, tukagura n'iyi iri hariya n'imashini ziri hariya, kugira ngo ibikoresho tugira bibe ari ibyacu. Ubundi dukomeje gushimira Zaburi nshya niyidufasha, ariko turifuza ko twagira ibikoresho byacu by'itorero. Muradushyigikiye kuri uwo mushinga se? Noneho rero murumva twagize umugisha, hari uwaduhaye 500 turayaheraho, ariko turabasaba mugende musenge Imana, mu biganire n'imiryango yanyu, nubwo dufite akazi kenshi, ariko Imana nayo iri mu kazi. Amen. Burya iyo tutakoze impanuka ibiri mu kazi, burya iyo twaryamye tukabyuka burya ibiri mu kazi, kandi iri mu rugo rwayo. Aha ni kwa Mana rero. Ni byiza ko ibyiza byose biba ahangaha. Mugende mubitekerezeho, ubivugane n'umugabo wawe, ubivugane n'umugore wawe, ubivugane n'umutima wawe. Ku cyumweru tuzagira uwo mwanya wo gutanga amafaranga yo kugura ibi bikoresho. Simbabwira umubare, ni menshi, ariko Imana iratuzi. Ubwo rero tuzashyiraho uyu mwanya, iteraniro rya mbere, iteraniro rya kabiri, kandi twizeye ko Imana izaduha ubushobozi bwo kugira ngo tuzabigure bibe ibyacu. Tuzamura ikiganza dutanga icyifuzo, tuve ngo Mana uzaca inzira aho zitari, uzaduha umugisha bikunde. Haguruke dusenga Imana. Muri iki cyumweru tugiye gutangira, muzahahe kandi muzaronke. Umugisha w'Imana uzabeho mu byo muzagerageza gukora byose. Abacuruza marayika zahagarare aho mukorera, Imana izabahe umugisha. Imana izabarinde ibihombo. Dusabiye umugisha abagenda mu binyabiziga n'abitwara mu buryo bwo gushakaho amafaranga, Imana izabaho umugisha kandi izabarinde impanuka. Icyubahiro cy'Imana kizatwikire buri wese. Dusabiye umugisha afite bizinesi zabo, Imana izazibemo bazabona umugisha. Kandi dusabiye umugisha abakorera abandi, bazagira ikiganza cyiza ku bakoresha babo. Dusabiye umugisha abadafite akazi, Imana izabara imbere ubuzima. Ubwiza bw'Imana buzatubeho muri byose. Mana turagushimiye, umugisha utanga uzana ubukire, nta mubabaro wiyongeraho. Uyu mugisha rero reka ube kuri buri wese, kandi uzaturwanira intambara tuzi. Hari imanza, hari ibibazo bitandukanye, uzatuburanire, uzatuneshereze, kandi uzaseruke uturwanire izo tutazi. Ni nazo nyinshi, uzaburane, kandi iyo waburanye uratsinda. Turagushimiye rero, gendana na buri wese. Ibyo tubisabye twizeye izina ryawe ryera. Amen. Gendana na Kristo. Mujye musuhuzanya musohotse.